Abaturage benshi twari duturanye nabo bari bahoze icyo gihe ari abaturage b'umudugudu wa Rusororo bazize uko batiremye bajugunywa muri iki kivo murabizi neza ari nayo mpamvu yo twibuka abanyarwanda muri rusange bazize akarengane twifuje no kuza ahangaha kuri uyu muturanyi wacu utaraduturaniye neza kugira ngo twibuke abantu babashije kujugunywa muri iki kivo by'umwihariko rero n'ubundi nk'abaturage bo mu mudugudu wa Rusororo abenshi mwari muriho mu 1992 aha hantu hajugunywe umuntu bita nyiramiheto ajugunywa na Mariya ajugunywa aha hantu muri iki kigo ubu nawe turi kumwibuka ndetse n'abandi bantu bose bajugunywemo hano muri uyu mudugudu wa Rusororo no mu gihugu muri rusange akaba ariyo mpamvu tuje aha ngaha wese yitwaje ururabo uwo atari umubyeyi we umuvandimwe we wajugunywe mwaha ngaha uwo atari umuvandimwe we ni umuturanyi we nk'abaturage rero baturi mu mudugudu wa Rusororo n'inshuti zabo tukaba tuje kugira ngo aba bantu bagiye mwaha ngaha bajugunywe mwaha ngaha bazira ubwoko batihaye bazira uko batiremye dushyireho indabo ubundi tuhasengere niturangiza dukomeze urugendo tugiye kubabwira rero ukuntu gahunda iteye numva ngo gahunda y'aha ngaha tugiye gufata umunota wo kwibuka izi nzirakarengane niturangiza turasenga turaza kuza gusengerwa n'umuntu bita agashyirabake wifuje no kugira ijambo ritoya avugira aha ngaha niturangiza turaza kuza gusaba komite y'umudugudu iyobowe na mudugudu baze kuza kutuyoborera abashyitsi babanze bashyireho indabo hano mu kigo noneho niturangiza natwe mu cyubahiro mu bwumvikane ndetse no mu mutuzo natwe dutambuke dushyireho indabo ubundi dukomeze gahunda zirakomereza aho umudugudu uteranira murakoze reka n'ubundi rero twese dutuje dufate umunota wo kwibuka
murakoze reka dusabe umuntu udushyira imbere y'Imana aze adusengere anakomerezaho ijambo rye ritoya yasabye murakoze uyu mwanya uteraniye hano uri iki kivo ntabwo mbisubiramo babivuze nifuje kugira icyo mvuga gatoya gusa ni gato kubera ko wenda nihabone ku mwanya ibindi turaza kugira umwanya wo kubiganirira aho turaba turi ariko ntago nava hano ntagize icyo mpavugira kubera ko niba hari abantu mu mazi iminsi mwumva ibiganiro mazi iminsi ntanga kuri Radio Rwanda n'abafite amahirwe yo kubona televiziyo kuri televiziyo nyarwanda n'amateleviziyo atandukanye iki kivo nakivuzeho byinshi kino kivo igihe cya jenoside njye nari ngifitemo imirimo kandi nari ngifitemo imirimo ya bwihishwa nari ngifitemo imirimo bisaba ko nta muntu n'umwe umenya ko njye nkoreramo twari dufite umutwe wa muri jenoside witwaga ngo tuzinduke kare turengera abapfa uwo mutwe twa tuwufite warashyizweho n'umugabo witwa Sostene wo kumusasa arawushinga ngo abe ari njye wukurira muri kino cyerekezo kubera ko njye famiye zanjye zose bari abantu b'interahamwe kubera ko njye nari mfite uburenganzira bwo kwisanzura ngenda bisobanuye ko aha twari twarakoze amasite y'aho dukura abantu baje kugira ibyo basaba byo kubatunga njye nk'abashyira Sostene Sostene akabatwara hakurya mu myaka 2028 ishize uyu munsi ni 2029 turi aha nibwo umudugudu wa Rusororo nabisanze ku rutonde rwanjye nabonetse mu barinzi b'igihango mu rwego rw'igihugu bivuye muri uyu mudugudu ibi bintu mwakoze ntimuze kubifata nk'ibintu bisanzwe igihugu cyose hari aho byananiwe gukorwa Imana ibahe umugisha kuko mwagize imba mutima zo gutekereza kuri bagenzi banyu iyo mpagaze mu mwanya nk'uyu ahantu hose ntumwa gutanga ibiganiro ishimishwa no kuganiriza urubyiruko kuko icyo gihe nari urubyiruko jenoside yabaye ifite imyaka 2022 ubu ndi kugira imyaka 50 ari gukabakaba n'ibiri icyo gihe rero ubwo nanganaga n'uwa 2021 na 2022 ngira umugisha wo kumva neza impanuro y'uwa nabanaga nawe aranganiza ngo ativa mu mico yabuvukamo unyemerere nkurere neza kugira ngo ubone uko uzagira icyo uvuga ntago nari nzi ko ibi bizabaho none ubu ndi guhamagarwa ntanabizi batujyaha hano ku kivuro ntago nari kwava ntagize icyo mvuga abayobozi n'abanyemera baze ku makanya gato cyane ngira icyo nganiriza urubyiruko kugira ngo urubyiruko nirwumva neza mbarangira insinzi igivamo murakoze mureke dusenga Imana Imana data wa twese duteraniye kuri aya mazi tutahateranyijwe no kuvoma tutahateranyijwe n'umubatizo wundi nta kindi cyiza na kimwe kihaduteranirije uretse imitima yacu ishengurwa n'abavandimwe n'inshuti bagiye muri aya mazi ntitongere kubabona ukundi mu buzima kandi ubuzima bwabo bukarangiriraho turakwinginze rero nyaguhora ku ngoma kugira ngo umwanya tumara aha ngaha dufite indabyo mu ntoki indabyo ni ibyatsi ariko nyamara ufite icyo wavuzeho zifite icyo zisobanura ururabyo rusobanura icyiza ururabyo rusobanura ikizima ururabyo rusobanura umutima unezere ururabyo rusobanura imba mutima zikunda rero turinde kubikora nk'abahari gusa ahubwo tubikora by'ikimenyetso cy'imitima ibabaye tubikorana imitima inejejwe no kuko tugize umugisha wo kongera kubyibuka abana bacu bato batazi ibyo ari byo abana bacu badasobanukiwe ibyo ari byo reka utwemerere mu mashyiga aho twicara utwemerere mu mazu yacu aho twicara tujye tubaha amakuru meza kugira ngo basobanukirwe icyo gukora neza urakoze
kwemerera dukomeze kugumana nawe umwanya wose turaza kuba turi kumwe nawe iki kivo ntago kikira hano gusa duhagaze ahubwo gihera hakurya kikagera kure kikamanuka kikanajya kure kandi aho hose haburiyemo abantu wese yarambikamo ururabyo turaba twibutsa abo ngabo natwe twibuka mu mitima yacu kandi tugire neza nk'uko bisanganywe mu izina rya Yesu dusabe umuyobozi w'umudugudu na komite batambuke batuyoborere abashyitsi babanze bashyireho indabo abashyitsi tuyoborere abashyitsi abashyitsi bakurikire komite y'umudugudu abashyitsi mutambuke mutambuke abashyitsi namwe muri abashyitsi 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 ubwo iyo tuvuga abashyitsi tuba tuvuga abantu batari mu mudugudu bose ni abashyitsi abantu bataba mu mudugudu bose ni abashyitsi mutambuke urabona mutambuke rwose yego mutambuke mutambuke ibyo mutambuke mwese abashyitsi n'abantu baje kudushyigikira bose bataraba muri uyu mudugudu mutambuke rwose mutambuke mukore kiriya gikorwa cyiza murakoze kugira ngo igikorwa cyari kiyobowe na mudugudu na komite yiwe batuyoborera abashyitsi ngo babanze bashyireho indabo reka n'ubundi rero mu bumwe n'ubwiyunge umubano dusanganywe abaturage b'urusororo no mu kababaro kenshi dufite nk'abantu bacu twabuze dutambuke natwe duhana umwanya neza natwe dushyiraho indabo zacu dutambuke abatuyoborera rwose neza yego ibyo rwose yego yego kugira ngo barajya barangiza barajya basara begera inyuma kuko turahita tuzamuka dukomeze gahunda buturi kugira ngo mutange umwanya yego neza mudahutana rwose